zirambara twabonyiza hitire kwagiye no mu bubirigi host twararwanye no mu bugiriki njewe umva n'ukuntu narenga nge narwanye n'abantu bafite n'inkoto none none maza uza nshije bibi nge narwanye n'abantu kicane bagikoresha imbunda bakirwanisha imigeri umuntu ari ajya ngo nizo kiri kubirigi ndimo kuno ni murayo ibyo byose nagara wabyite reba ngirafone jo mundi warase usoye ira telefone we wari kubona wari kuyicisha hehe warafata telefone ukayibasubiza ngo nuko baguteye rwa ngo baramagara umuga w'irondo umuga w'irondo twegutse police yo twashuye mu ntuki urakonazanye aga phone se katagura na bibi uramwanduza ni muyi ukora aga telefone nanga ruka mute shaho urabona ntari kubigenza nyuma yacu hari hari yabasirikare hagati hari abanyero kurundi ruhande hari aba police kurumba yira telefone ari kwicisha nanye ni munda byu ariko wari kuza kuyimere nka yirukanka turashize none iyo batarasatani twabiza hitire twagiye no mu bubirigi host twararwanye no mu bugiriki njewe umva n'ukuntu narenga nge narwanye n'abantu bafite n'inkoto none none maza uza nshije ngibi nge narwanye n'abantu kicane bagikoresha imbunda bakirwanisha imigeri umuntu ari nk'iki kumuranye na filime oya na kuri filime nari nimbyira nitanye mu bacaki kandi bo nago bari oya uri muranye na filime doga shaka ukuntu twarya ifunguro rya sasa naye rwose nanye ndi kubitekereza nzara numva mfite ndi kunutiza maguru ahubwo njye nureba nabi njye nzamagara bagara kuko ndi gitanye mu kanya ushaka hano tujye gushaka hekira hekira nese nyese njye kwivuga bijya tujye gushaka hano twakuri mirire muri ano masadore na masasta yageze kapo umaka bunana kanwa nakazuru nakana nwa bya ibyo ni bo bambere na mbere kwisi umuntu akoritekereje agatekereza nabi exagerate atekereje nabi kuruza na satani yiye ikirumwe iki gisagite koko umuntu yambwira ngo ndise nabya iki gihore nk'iki bimeze bitese none se shaka ko mbaruri muri ashaka kutukwega ako pasenge kugira nka n'ese mwatse bidi n'ara ufunze n'ese byo cyo mwatse yo kubiturushye nakuri mabyumva neza nyine izo boro tari kwafugana amagambo menshi kamera za koga telefone mera za koga telefone bari bakaraho nyine eh za koga telefone naho namwe kafuna na za fite nubwo mu bitwaye ni byagara frere wanyu ukuru asanya dia onya dia mashaka oya meze bitese urafite meze neza ariko mwebwe ndabona bitameze neza I want problems always. Ni ikintu kimwe mubura. Eh. Ikintu kimwe mujye kuzira nuko mukinishije uriya mwana. Ese ni wowe ugize uriya mwana? Ni nagarenge. Ni mata y'ubwo ripo. Ni nagarenge. Ya tubiye ngo ni muhumu nawe. Ese ko uri mukuru? Ndu mugenzi igende. Eh, uri mugenzi igende ranyine ko bayi nyine ka turakiye. Ubwo tuzahuze. Ubundi nari nabivuze, nari nabivuze rwose. Gira fuba. No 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 no. Aka filime yari neza. Sinjo, urabona katagize. Orojinari karikagize karikeza. Petit frère, wino fata iboro zawe twigendere biragize. Ufate boro zawe sha, ibaye ngaru. Nima kubona tuvupfuye birarangiye. Ariko kana frère uzi kwaktinga neza. Ntagari cyane kuko ari cyo nsigashe. Ugasubwo ni ikiye kandi boro twazi musubije. Wakora mimba ku n'umutima. Ubwo 100 natugereho nyine bwifu bagiye kubyarura byabaye. Yo yarako ari byarura akira bubwa. Ikina garafure. Aho garafure twanibera n'icuti nuko ari inzara nyine yari twishye. Ni inzara bure yabidukoresha kuba bari. Uri inzara se inzara nabo bari. Nitwasoke. Inzara ya muntu gisha rwose. Nakubeye. Aki. Na bari mu gicucu. Nongeye bibintu n'ibintu umureye. Tukagusaba imbabazi kwa tubabariye ko ari 40 yari yatugereho kandi akaba ari inzara yabidukoresha. Umuntu ikintu kimwe ndiye kubakorera. Ndiye kubashyira imbwa zo mu rugo zize zibarye. Turashize. Turabona atari satani. Imwe mbi.